reka ngushimire nanaguha ikaze we wahisemo kwirebera Royal TV. Ndizera ntashidikanya ko ibigano bitandukanye byabanjije iki byagiye banyura. Ubushize twabagejejeho uko umuhango wo gusaba no gukora Liliane Umutoniwase usanzwe ukora ibigano hano kuri Royal TV harimo icyabana ndetse n'icyubukwe ubwo habaga ibirori byo gusaba no gukwa. Ngira ngo nkuko mwabibonye byari ibirori byiza kandi bishimishije. You walk down the aisle and I go smile. I'm supposed to go say kiss you right. Today's my wedding day. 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 Yo, I'm master. This girl attract me like a spark. If I'm gonna lose, I'm gonna have a heart attack. She looks so fine. The first time I saw her, she said she don't have time. Will she be mine? Will she cross my line? Today, I don't believe she gonna be my wife for the rest of my life. Baby, believe when I say Yes, I do. baby, believe when I say I love you, boo. today's my wedding day. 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 First, I'm so nervous. People they look so jealous. So jealous. But I thank you, Jesus. Thank you, Jesus. To the single lady. Bye bye. To the single lady. Bye bye. To the single lady. Bye bye. Bye bye. To the single lady. Bye bye. To the single lady. Bye bye. To the single lady. Bye bye. Bye bye. To the single fellas, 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 to the single fellas. Today's my wedding day. Today's my wedding day. Today's my wedding day. Today's my wedding day. Nyuma y'imyiteguro itandukanye abageni tumaze kubagezaho tubereka uko biteguraga uyu munsi udasanzwe ugiye guhindura byinshi ku buzima bwabo. Justin Ndatabaye n'abamugaragiye baje gufata umugeni aho bari buhite berekeza kuri Kristus kujya gusezerana imbere y'Imana. Today's my wedding day. Today's my wedding day. Today's my wedding day. La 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 la. Malaika, nakupenda malaika. Malaika, nakupenda malaika. So baby, today, whatever they say, you're here with me to stay. Oh, my special lady, baby, today, whatever they say, you're here with me to stay. Oh, my special lady, on my wedding day, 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 on my wedding day. Hey, every day, haters got something to say. Dissing me in every way. You're the queen on my lucky day. Hey, hey, every day, haters got something to say. Dissing me in every way. You're the queen on my lucky day. Today, whatever they say.
wish you were free, but there's nothing in this world. Naho mu ntangiriro y'isi Imana yaremye umugabo n'umugore, niyo mpamvu umugabo asiga se na nyina akifatanya n'umugore we, maze bombi bakaba umubiri umwe. Bityo ntibaba bakiri babiri, ahubwo baba ari umubiri umwe. Nuko rero ntihakagire umuntu utandukanya icyo Imana yafatanije. Basubiye imuhira, abigishwa bongera kumusobanuza ibyerekeye iyo ngingo. Arababwira ati koko umugabo usenda umugore we akazana undi abasambana, umugore nawe utandukana n'umugabo we agacyurwa n'undi abasambana. Dutoze kukugisha inama no kukwisunga mu migambi yacu. Dutoze kugutura ibyishimo byacu n'amagorwa yacu. Dutoze
gufasha abana uzaduha ukuyoboka maze rero nyagasani wowe urukundo ruzima tugushimira urukundo waduhaye kandi tugusabye kurukomereza. Amen. Lead on, baby, I'll be your husband and your best friend, and there's nothing that I wouldn't do just to prove to you I'll be true to you. I promise to be true, to give my heart to you, no matter what they say. This heart belongs to you. And thank the Lord above for giving you to me. Forever's just a start. Forever's you and me. Uransendera, you complete me. You complete me. Maze kuremba kuburyo ntakinaryama, n'amaso yanjye nta wundi ashaka kureba. Ibi ngibi ubanza atari urukundo, uransendera ukanzengereza mama we. You complete me, you complete me. Uransendera ukanzengereza mama we. Liliane na Justin nyuma yo kumva iki ijambo ry'Imana rivuga ku bukwe bagiye gusezerana bambikana impeta nk'ikimenyetso cy'urukundo rwabo rudashira. Ubwo bari barimo gufata amafoto atandukanye n'imiryango n'inshuti zabo bari hamwe, twaganiriye bagira icyo bifuriza Liliane ndetse na Justin kuri uyu munsi w'ubukwe bwabo. Tukuboko akanjyana mu ijuru. Nitwa Peter mpagarariye Justin. Nitwaga kuba Clemence mpagarariye Liliane. Liliane ni umwana mwiza, ni umwana ukunda gukora, ni umwana ugira urukundo, kandi ni umwana wihangana mu bintu byose. Ubwo agiye gushaka nta kibazo kabisa azagira, ndamwizeye. Justin uretse kuba ndi pare we, je suis son cousin. Justin ni umuntu tumaranye igihe kinini cyane, twarabyirukanye. Mu by'ukuri uyu ni umunsi ushimishije cyane kuri njye. Nagize amahirwe yo gushaka mbere, ni ibintu yagiye abona nawe akumva ko ari ibintu akwiye gukora kuko ni pati y'ubuzima, kandi nibyo tumwifuriza. Anzoga ku Kazela Naila Justin ni nakuza wa mama. Justin mwifuriza ikintu cyiza kandi nawe ni mwiza, rero ndamushimira cyane. Nawe ndamwifuriza kugira ngo azabe umugore mwiza wa Justin kandi akazaba neza hamwe na Justin. Nitwa Providence Gakuba, nkaba ndi nyina wabo wa Liliane, ariwe mugeni w'uyu munsi nkurikirana na nyina. Liliane yamye ari umwana ugira urugwiro, yamye ari umwana ukunda abantu, aho gatumye mbese akaba ari wa mwana ubanguka. Ni ikintu muzo kuva mu buto bwe, ni umukobwa ugira umurava, ugira urukundo, kandi ukabona ko ari umwana uzi n'ubwenge, azi icyo ashaka. Liliane rero naho yubatse ni umwana wacu, impanuro twarazimuhaye kuva akiri muto, ziramukuza areba hageze. N'ejo bundi rwose twicaye turi mu muhuro cyangwa muri iyo minsi yose twari tuzi ko agiye kurongorwa, twamuhaye impanuro z'ababyeyi. Twamubwiye ko azubaka rukaguma, ko navuga tumuha impanuro z'abagore bakuru kurumva ko ngana na nyina. Twamutekereye impanuro nyinshi z'ababyeyi bamukunda kandi bubatse rukaguma. Nitwa Yvonne, nkorana na Liliane kuri Royal TV. Ibintu bya mbere byanje mu mutwe, Liliane ambwira ko afite ubukwe, naravuze biranshimishije. Ndishimye cyane kuba umuntu w'inshuti yawe ava mu cyiciro kimwe akajya mu kindi cyiciro. Ni kimwe nuko wakumva urugero abantu bamwe bashobora kuvuga ngo wari ufite nk'umwana umwe ugashaka kubyara umwana wa kabiri, birashimisha buri gihe. Ariko ngiye ikintu cyashimisha cyane nuko usibye kuba gusa yarahesheje ishema umuryango we, ni n'ishema kuri company dukorera, kandi ni na byiza kwitwa yuko mfite inshuti zishobora kuba ziri serious, zizi gufata icyemezo mu buzima. Nicyo kintu cya mbere cyashimishije cyane.
t'aimerai. Liliane ikintu kimutandukanya n'abandi bantu nuko iyo ari mu kintu abakirimo ntago azi kujya mu kintu ngo ajye no mu kindi. Iyo ari mu kintu akemera kugikora aragikora kikarangira. Niyo mpamvu ntekereza ko nemeza neza ko Justin abonye umugore mwiza kabisa niyo agiye mu rukundo aba rurimo afana ibintu byo kuvuga ngo agiye gupapira ku rundi ruhande. Icyo kintu kimutandukanya n'abandi bantu ku isi pe. Nitwa Eric Shema Rukomera ndi petit frère wa Justin. Justin mu bwana bwe umuntu wakunda gusabana cyane, yakunda abantu cyane. Icyo muzi nka grand frère wanje. Ibyo twabifuriza harimo kugira urugo rwiza, urugo rwubakiye ku Mana. Mu by'ukuri urugo rwabo turarwifuriza kutazahura na rimwe deception, turarwifuriza umugisha urimo abana, umugisha urimo ubutunzi bwose bushoboka kandi burindwa n'Imana. Icyo nakwifuriza umwana wanjye nuko azaba umugore wuzuye urukundo, agafungurira urukundo rwo mutima we akarufungurira bose abazamugana, ari iwabo havuka, ari no mu we yashatse, ku buryo umuntu wese azajya kumbura kujya kumva ahantu yakiriwe neza akajya mu rugo kwa Liliane. Icyo kintu cya mbere kandi niryo shingiro ry'urugo, urukundo hagati ye n'umugabo, urukundo mu miryango arahavuka naho yashatse. Ibindi bifite ibyo bindi biraza. Liliane ikintu cya mbere namwifuriza ni ukuzagira urugo rwiza rurenze uko abitekereza. Ikindi kintu namwifuriza ni ukuzabyara abana, abahungu n'abakobwa, ndetse ikintu namwifuriza nuko yajya ahorana abashyitsi mu rugo kuko abashyitsi ari umugisha. Impanuro namuha nuko yagandukira umugabo nawe akamukunda. Nababwiye ko Liliane rwose ari umwana ukunda, umwana wihangana rwose. Ikintu namuhanuraho nuko yakomeza agakomeza urwo rukundo rwe, agakunda umugabo we, akubaka neza urugo rwe. Namwifuriza ubuzima bwiza, akazabyara ahungu n'akobwa. Icyo nabifuriza. Nyuma yo kumva ubutumwa bugiye butandukanye bahaye Liliane na Justin, twashatse kumenya nabo uko biyumva kuri uyu munsi. Ndishimye cyane. Ni umunsi nari ntegereje, ni umunsi nari ntegerezanyije amatsiko menshi cyane. Ndishimye. Ni ibyishimo byaturenze, twanyuzwe, intambwe ikomeye twateye, turishimye cyane. Ikintu cyanshimishije cyane ni ukuntu ninjiranye mu kiliziya n'umutware wanjye, hanyuma dusezeranywa n'abapadiri benshi. Kuri altari yacu hari abapadiri benshi. Mu by'ukuri ni ibintu byari bishimishije cyane, n'uburyo misa yayobowemo n'inyigisho batwigishije, byose byadushimishije. Twabyakiranye ibyishimo cyane ko twari tumaze igihe kirekire tubitegereje. Uyu munsi wari waratinze kugera ariko finally wageze. Sheri, mbere na mbere kwanza congrats, felicitation cyane. Murakoze, felicitation namwe. Hanyuma Sheri, urumva umeze ute kuri uyu munsi? Twe tumaze iminsi twitegura, hari ama stress twe tumazemo iminsi, uyu munsi urumva bimeze gute? Stress zirarangiye, icyo twagambiriye icyatuvunye uyu munsi twatigezeho, ni ibyishimo. Imana bibayemo, Imana ishimwe. Hanyuma ndashaka ngo ngire ikintu cyagushimishije uyu munsi kurenza ibindi byose. Ikintu cyashimishije ni uguhindura stati, ni ukwitwa umugabo. Ntabwo nyiri umusore nk'aba ngaba mbona imbere yanjye. Hanyuma ukimbona bwa mbere wumvisha umeze gute? Ese igihe wazaga kundeba mu rugo ntabwo bawagize? Ese ijoro ryawe ryagenze gute? Waraye wikanga cyane wumva natinze kuza? Byagenze nkanguka ndeba ku isaha numva shaka kujya imbere ya padiri ngo gahunda zibe ntugasaze. Bakunzi rero b'ikiganiro cy'ubukwe kuri Royal TV, twari dusanzwe tubagezaho ubukwe bw'abandi bantu, ariko uyu munsi ni twebwe ba nyirizina Liliane ndetse n'umugabo wanjye. Ntashobora kuvuga izina ko kuvuga izina ry'umugabo kirazira, ariko ndi kumwe n'ababyeyi b'umuryango. Neza. Amakuru ni meza. Uyu munsi umeze gute? Turanezerewe cyane. Ni iki cyagushimishije uyu munsi Tantine? Ni ukubona mbonye umukazana. Bakwakiriye kera, ahubwo ni ukuza ukagubwa neza. Urakoze cyane. Ibyishimo rero biracyakomeza, ntimujye kure. Ni kuri Royal TV Wedding Show. I want to marry you.
iyi ni sale bari bateguriye kwakiramo abashyitsi babo, yari iteguye mu buryo bwiza cyane, ngira ngo murabona ko bibereye ijisho. Hari kandi n'umutsima bari bateguye kuza gukata bagasangira n'inshuti n'umuryango nk'ikimenyetso cy'urukundo ndetse no kubereka ko urugo rwabo rushya ruzarangwa no kwakira abashyitsi. Reka mbereke imwihera ijisho uko ibirori byakomeje nyuma yo kugera kuri sale aho bagiye kwakirira abatumiwe. Nikiona wena vimba vimba, nikiona wena vimba vimba, sunajua tena na kulabu labu, unane labu labu, una balo balo, nikiwa nawe na vimba vimba, nikiwa nawe na vimba vimba, sunajua tena na kulabu labu, unani labu labu, una mambo mingi baby, yeah. Oh, oh. Hey you, habibi, unanifanya nilewe, yani ukijaribu kuongeza mapenzi lako, jamani mimi utaniua. You're so fine, guy, nitakupenda leo zaidi ya jana, nikupende kesho zaidi ya leo. You deserve it girl, yo. Tuachane na madosi wenye doho na mabenzi, wanafanya waka waka bila kuvaa vuvuzela. Pastor P, respect man. Kutungana twese twateraniye hamwe, twabukereye twaribye umunsi mukuru, ibyishimo ni byinshi ku miryango n'inshuti, mega byiza wowe nishema ryinshi tugaragiye aba bombi, bemeye guhuza imiryango ibiri kabombe, bahuje byose rwose kandi banavanze byose, mega byiza wowe mana umugisha aba bombi biyemeje kubugeye, mana ngwino utahe ibi birori nkuko watashe itikana, mana uzabaye kurambana, urahuru kurutirwa, uzaba urubyaro urukundo, maze ubarinde ubukene, batuze mu ijuru rito, amatajumwita ingorane kutizerana kw'abashakanye, ubibarite mahana, ubibarite mahana, akanyamuneza from Monday to Sunday, kandi ubarinda amage everyday, mana baha urukundo rw'intangarugero, mana umugisha aba bombi biyemeje kubugeye, mana ngwino utahe ibi birori nkuko watashe itikana, mana uzabaye kurambana, urahuru kurutirwa, uzaba urubyaro urukundo, maze ubarinde ubukene,
reka tubashimire mwe mwese mwahisemo kwirebera Royal TV, mwahisemo neza dore ko nta handi wakura ibiganiro byiza kandi bishimishije nk'ibi. Ntitwasoza tutifurije uyu muryango mushya wa Liliane na Justin kuzagira urugo ruhire ndetse no kuzabyara bagaheka. Amahirwe menshi cyane mu buzima bushya aba bombi batangiye. Mukomeze mugire ibihe byiza. Cause you make my dream come true. Baby, I will stand by you, with you. Cause you are my woman, womanly. Cause you are so woman, sweet. Come and Mr. Roman, romantic. Come and make you feel good, oh, romantic. Cause you are my woman, womanly. Cause you are so woman, sweet. Come and Mr. Roman, romantic. Come and make you feel good, oh, romantic. Oh, yeah, show them, let's show them, show them. Make we let London know. My baby so romantic. Oh yeah, baby, make we show them. Let's show them. You show them. Yeah, my baby so romantic, yo. Ooh, she romantic, yo. So romantic, yo. She feeling like romantic, yo. So my baby so romantic. She's so she romantic, yo. So romantic, yo. She feeling like romantic, yo. So my baby so romantic, yo. That I have for you, baby boy, you know it's true. Never mind them, cause they just wanna jealous you.